Harigihe wicarana n'umukobwa ukabura ijambo na rimwe mu by'ukuri umuganiriza cyangwa se amagambo akagushirana. Uyu munsi rero mbafitiye ibibazo icumi wowe musore ugomba kubaza uyu mukobwa muri kumwe nawe kugira ngo bigufashe kumenya uwo mukobwa umunsi ku wundi. Ikibazo cya cumi ni ikibazo kidasanzwe mu by'ukuri. Ngaho rero reba video yose kugeza irangiye kugira ngo ubashe kumenya ibyo bibazo cumi ugomba kubaza umukunzi wawe w'umukobwa kugira ngo ubashe kumumenya umunsi ku wundi. Bahaye ikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza. Niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel, ntugende utabaye umwe mu bantu badukurikirana. Wibuke ukande ako kazogera aho hasi ka notification kugira ngo ujye ubasha kubona video umunsi nzaba nayipostinze. Uyu munsi rero ndagira ngo mbagezeho ibibazo icumi ushobora kubaza umukunzi wawe w'umukobwa kugira ngo ubashe kumusobanukirwa umenye uwo muntu muri kumwe ni muntu ki. Inzozi ze zishobora kuba zimacinze n'izanjye kuko mu byo aragusubiza mu by'ukuri birabasha kugufasha nawe ubwawo kumenya uti ese turakomezanya cyangwa se ibintu dushobora kubi garukiriza hafi bitari byagera kure cyane. So ikintu cya mbere wamubaza ni ikihe, ese nuwuhe muntu mu buzima bwawe ufata nk'intwari? Iki kibazo akenshi gisubizwa bikurikijwe n'umuntu ushaka kugira ngo uzabe nkawe mu buzima bwawe. So iyo umubwiye uti ese ninde muntu mu by'ukuri urebaho ikitegererezo mu buzima bwawe, akakubwira ati mama cyangwa se akakubwira ati hari abantu benshi cyane bashobora kuba bari hano hanze ushobora kubona uwo muntu yakugira ati niwe muntu nshobora kuba nifuza kugira ngo nzabe nkawe ndangize ishuri cyangwa se ngira icyo nzageraho mu buzima. So iyo rero akubwiye ati ndashaka kuba urugero nka mama, mu by'ukuri ibi bigufasha kumenya uti ukamubwira uti ese kubera iki ushaka kuba nka mama wawe cyangwa se kubera iki ushaka kuba nka kanaka, agatangira kuguha ibisobanuro bihagije ati dore nkunda ko mba nka mama kubera yuko yatureze uburyo n'ubu ngubu, cyangwa se nkunda kuba nka Oprah cyangwa se abandi bantu bari aho ngaho. Kumva yuko uwo muntu kuba amukubwiye nuko mu by'ukuri yamufashe nk'icyitegererezo mu buzima bwe. So wowe rero nujya gukora analyse uravuga uti uyu muntu kuba mbiye ko ashaka kuba nk'uriya muntu mu by'ukuri nuko afite vision iri kure cyane. So icyo rero ni ikibazo cya mbere kiza ushaka kumubaza kandi cyagufasha gutuma umenya uwo muntu inzozi ze nizihe. Ikibazo cya kabiri wamubaza ni ikihe? Wamubaza uti ese ni ikihe kintu ukora ukumva kirakunyuze cyane? Ibi bizagufasha mu by'ukuri kumenya uti uyu muntu niba dukomezanyije nawe akaba ambwiye ati ikintu kimunyura cyane nicyo kintu uzibandaho cyane kugira ngo urwo rukundo rwanyu rugende rukura umunsi ku wundi. Niba akubwiye ati ikintu kinyura cyane, urugero ni uburyo unyitaho, urugero uburyo umpamagara, uburyo umvugisha, uburyo unyitwaraho, ibintu byose azakubwira icyo navuga ko ari nk'intwaro uzakoresha mu by'ukuri kugira ngo urwo rukundo rwanyu ugende urwuhira umunsi ku wundi. Ikibazo cya gatatu uzamubaza kirifani ukuntu uzamubaza uti ese ni ikihe kintu mu buzima waba warakoze cyaguteye isoni. Iki ni ikibazo cyiza mu gutuma conversation yanyu igira ikiganiro kitari seriye cyane. Mu by'ukuri azagusubiza inyuma akubwira ati hari ikintu nakoze mu buzima bwanjye mu by'ukuri cyasekeje cyane cyangwa se mu by'ukuri cyangumye mu mutwe. Icyo gituma ikiganiro cyanyu kiryoha, ugasanga umuntu ntago acicetse ahubwo ikiganiro cyanyu kirakomeje, you know, washyizemo n'ako kantu utimbyira ikintu cyaguteye isoni mu buzima bwawe. So icyo rero ni ikibazo cyiza cyo wabaza. Ikintu cya kane hano wamubaza ni ikihe? Wamubaza uti ese ni ikihe kintu cyakubayeho cyakubabaje? Urugero hano iki kizagufasha gute rero? Niba akubwiye ati hari ikintu cyambayeho mu buzima kirambabaza cyane cyangwa se hari ikintu cyabayeho nacyo kikambabaza, urugero niba yarakundanye n'umuntu mu by'ukuri uburyo yamutwaye muri urwo rukundo bikamuvuna cyane bikamutera ibikomere, so wowe uri kumwe nawe kano kanya mu by'ukuri nakubwira ati iki kintu cyarambabaje, kuba urugero yaranciye inyuma, kuba yara nkoreye biriya, kuba yarankubise cyangwa se kuba yarankoreye ikintu runaka
narunaka. So icyo kintu akakikubwira ni ikintu kiza nacyo kigufasha kugira ngo witwararike aho kugira ngo wongere utoneke icyo gisebe ashobora kuba yaraciyemo mu buzima. Ikindi ashobora kubwira cyamubabaje mu buzima bishobora kuba ari ibibazo byabayeho nko muri famiye akabura umurya akabura umwe mu bantu ba famiye be. Icyo nacyo ni ikintu kiza cyo kumenya niba afite date yibukiraho abo bantu mu byukuri ukarespectinga ukajya umufasha ukamufata mu mugongo. Icyo nacyo ni ikintu kiza cyatuma akuguma wa muntu yambajije iki kintu kandi ndabona kizirikana uko ukwezi cyangwa se uko imyaka igenda itambuka. So, icyo nacyo ni ikibazo kiza ugomba kubaza umukobwa muri gukundana nawe kugira ngo akugumishe cyane mu bitekerezo. Ikindi kibazo cya gatanu ugomba kubaza uyu mukobwa ni ikihe? Wamubaza uti ese ufite inshuti zingahe? Ese mbere yuko tumenyana warufite abantu mugendana ko ntabo mu rugero nayo nabona kuko haracyari kare. Ibi bizagufasha kumenya uti ese uyu mukobwa turi gukundana nawe mu byukuri ari sociable, yaba akunda abantu, yaba azanyemerera umunsi umwe niba ndi kumwe n'inshuti zanjye azakire, you know, kuko abakobwa bari hano hanze iyo bari mu rukundo nawe mu byukuri akenshi bahita baguca no ku nshuti zawe kumva yuko ntago bashaka ko ugendana na bari abantu cyangwa se ntago bashaka yuko uba close n'umuryango wawe. So ni byiza rero iyo umubajije iki kintu ukamenya uburyo ahagaze mu kubana n'abantu. So akakubwira ati yego mfite inshuti zingana gutya cyangwa se abavandimwe banjye bameze gutya na gutya, you know, mfite ba kuzine, mfite bakuze, mfite ibintu nk'ibyo, arabikuramburira aho ngaho akabikubwira. Aho rero ukamenya uti uyu muntu azamenya kwakira abantu cyangwa se uyu muntu azi kubana n'abantu. So icyo rero nacyo ni ikibazo cyiza ugomba kubaza umukunzi wawe. Ikindi kibazo cya gatandatu ugomba kubaza umukunzi wawe hano ni iki? Umubaza uti ese ni iyihe movie ikunezeza? Ese ni ikihe gitabo usoma kikakunezeza? Ese ni iyihe TV show ukunda ukumva yuko wamara amasaha n'amasaha uyireba? Ibi bizafasha umukobwa mukundana mu byukuri kukwifunguraho akakubwira ati mu byukuri ndi umuntu uspendinga umwanya wanjye cyane ndi gusoma ibitabo cyangwa se ndi muri library cyangwa se hari igihe mu byukuri mara umwanya wanjye ndeba TV show runaka cyangwa se ndi gusoma ibitabo bya romance. Ya ugahita umenya uti kumbe uyu muntu turakundana, ibitabo akunda runaka n'ibi n'ibi, ukumva yuko niyo waba ugiye ahantu ukabona iyo movie akunda cyangwa se ukabona ibyo bitabo akunda bimeze gute, ukabigura ukabimuzanira cyangwa se ukanabikodesha, you know, bitewe n'ukuntu wifashe mu mufuko. Ibyo byose biragufasha kugenda umumenya umunsi ku wundi. Ikibazo cya karindwi hano ni kiye? Iki kibazo kirakomeye cyane iyo ukibajije umukobwa ko kibasha kugusobanurira ati ese mu mutwe we hifashe gute. Iyo umubajije uti urugero ese uramutse utomboye amafaranga menshi cyane, reka tuvuge nka miliyoni 10 cyangwa 20 y'amadolari, ni ikihe kintu wayakoresha? Ni izihe proje ufite muri wowe ushobora guhita uzikoresha kano kanya? Ibi bikwereka mind y'umukobwa uko ihagaze. Ni umukobwa ufite plan yihe muri gahunda ye? Nubwo bitari byagerwaho azahita gufungurira proje nyinshi cyane akubwira ati muri izi miliyoni 10 mu byukuri mfite proje nyinshi nshobora kubishyiramo, urugero ti nafunguza za orphelin z'abana, urugero nafasha abantu abatishoboye, azabasha kukubwira ibintu byose afitemo inzozi ashaka kugira ngo agereho mu buzima bwe. Iki niba ari umukobwa ufite ibitekerezo byubaka azaguha proje zifatika zifite gahunda zabafasha mwembi muri future, cyangwa se niba ari wa mukobwa mu byukuri, you know, mind ye igarukira hano hafi, azahita akubwira ati you know nimbibona nzahita mbikoresha uku n'uku uku n'uku, you know, afite uko yakubwira nawe ugahita umenya uti uyu ndamuklasa muzihe nzira. Ariko yaguhaye amaproje mu by'ukuri ubona yuko ashobora kubagiriraho inyungu muri kumwe nawe, ya icyo ni igitekerezo cyiza nacyo ushobora guhita ubona yuko mu bitekerezo bye mu by'ukuri ari myuhe cyane kandi yuko agukwiye. Ikibazo cya munane wamubaza uti ese umugabo ufite
physicality nziza aba ameze ate. Aha mu byukuri bizagufasha kumenya uti uyu mukobwa ibintu agiye kumbwira mu byukuri nuko nibyo areba cyane mu basore iyo ari ku datinga nabo. So azakubwira A kugeza kuri Z ibintu byose azatondora mu byukuri niba uri umusore wumva yuko ushaka kugira ngo ukomezanye nawe mu byukuri wamufasha kugira ngo ibyo yagusabye cyangwa se yakubwiye muri uwo mwanya mu byukuri ubimugaragarize. Urugero niba akubwiye ati nkunda umusore mu byukuri unyitaho, nkunda umusore umpa compliment, nkunda umusore umfasha kugira ngo ngere mu nzozi zanjye. Ibyo rero bizagufasha cyane nabyo kumenya uti ni gute nshobora kwitwararika kuri uyu mukobwa kugira ngo mu byukuri mwegukane. So icyo rero ni ikibazo cyiza cyane ugomba kubaza uwo mukobwa muri kumwe nawe. Ikibazo cya cyenda wabaza uyu mukobwa ni ikihe? Iki kibazo ni cyiza cyane kuko kizagufasha kumenya uyu mukobwa nizihe nzozi afite. So ukamubaza uti ese ni kihe kintu uhora wifuza kumva yuko wazageraho cyangwa se wifuza kugerageza mu buzima bwawe utari wageragezaho na rimwe. So iki kibazo ni cyiza cyane kuko kizatuma uyu mukobwa mu byukuri akwifunguraho akugira ati mu buzima bwanjye ndifuza kuzaba gutya, mu buzima bwanjye ndifuza kuzagira ahangaha, mu buzima bwanjye ndifuza kuzaba umuntu runaka muri future. So ibyo rero niba uri umusore mu byukuri wumvira aho ngaho uzafata ibyo bitekerezo byose yakubyiye bizagufasha cyane guhora ubimufashamo kugira ngo azagere aho yifuza kuba mu bihe bizaza. Ikibazo cya nyuma gikomeye cyane ugomba kumubwira ni kiki? Iki kibazo niba utari wakibaza umukobwa wawe cyangwa utari wakimubwira nturare utamubwiye iki kibazo cya cumi. Ugomba kumwitegereza neza cyane mu maso nta soni ufite ukamubwira uti kuva navuka mu nda ya mama sindabona umukobwa mwiza nkawe. Iki kibazo ni cyiza cyane. Ikibazo ni cyiza cyane iyo ukibyiye umukobwa kuko uhita ushyira inseko nziza ku maso ye, uhita umuha urumuri rudasanzwe muri ibyo bibazo icyenda byose wamubajije, ariko iki cya cumi ukirangirijeho umubwira yuko ari umukobwa mwiza utagira uko asa. Kuva wavuka mu nda ya mama wawe nibwo bwa mbere wabona umukobwa nk'uwo. Ndakurahiye yuko niba iki kiganiro watekerezaga yuko gishobora kuba cyatuma mu by'ukuri haterwa iyindi ntambwe irarara itewe ku rundi rwego rwo hejuru. Ngibyo bibazo icumi rero nabateguriye uyu munsi, nizere yuko hari uwo bizafasha mu buzima. Kandi niba bigufashije mu by'ukuri umpe thumbs up kuri iyi video, ikindi wisharinge kuri WhatsApp, kuri social media yawe kugira ngo iyi video ibashe gufasha n'abantu benshi bashobora kuba bayikeneye muri kano kanya. Naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao, bye bye.